yego hari ku munsi wo ku wa gatandatu intumwa z'u rwanda n'iza kongo bahurira i rwanda muri iya haragiye nyuma y'uko perezida w'ubufaransa emmanuel macro yaravuze ati ibiganiro ntibisubire mu maboko y'umuhuzacyorro reso akora ikizere ubundi ko bimaze imyaka n'imyaka mbere y'aho muri ya nama yari yabanje kugira atya aracomoka arigendera ariko ibiganiro by'u rwanda byarimo minisitiri w'ububanyi n’amahanga w'u rwanda ruvendu wungirehe byarimo terese kayikwamba wagina byarimo kandidatete antonio nawe hariya yego barimo kuramukanya batima ubwongere mugari cye tubahaye ikaze twongere dutangirire kuri zeru cyangwa aho twari tugeze nubwo ya myanzuro yafuzwe ariko akayi kwambara yivuze ntayumvise bya bintu byaje bihishwe gutya mbere ubundi mbere congo yari yaranze gusinya amasezerano nkuko rivinduhungireho yanabivuze ariko terese kwamba nawe akavuga yuko bitari ngombwa yuko bashyira mu bikorwa ayo masezerano kuko u rwanda rwari rwasabwe n'ubundi gukura intekerezo zarwo n'umutima warwo ku mutwe wa fdr ariko ba minisitiri bombi bumvikanira u rwanda gahunda yo kurandura umutwe wa fdr no gukora ingamba z'umutekano u rwanda rwafashe gukora izo ngamba z'umutekano utibimeze biteye rero abusa koko ngo yemeye kurasa yemeye kurasa fdr regelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelele wira icyo uvuga ngo ureka ariko ariko yakikora mu nda narebe ko ubwo ntibyashoboka yabyemeye kandi nawe uri umwanzi w'amahoro ntabwo ntu iyasubire manda isaba imbabazi uri umwanzi w'amahoro rwose nsaba imbabazi pe nkusaba imbabazi ngewe nkuzaba imbabazi niba nari ubwokaniye ubwa mbere babivuze ngo bazayirasane bikore ubwa kabiri bakavuga ngo bazabigenza gutyo ntibikore ubu bwa gatandatu nibwo biri bukore mbabona ubwizukure ndi nubwo biri bukore ubu yabyemeye kandi nturebera akantu ahangaha ubushize igihe bahuye ibihuha bakubwira ntibano bantu barabere cyangwa bayirashe nabo baburiye bahomeka ngo ni hakiri kare tugiye kurasa ahantu muri tuzarasa turasa utwo tuzu wemwe wemwe wazamutse ruguru wigendere sinabikubwiriye ahangaha ubu ngubu mba buri mbwizi gusa igihari kongo ni uko yemeye kurandura burundu mutwa efudereri kongo u rwanda ubundi isa n'iryera itigeze ibyemera u rwanda yarabyemeye ikagera ikatwihore ikabireka hakoreshejwe ubundi yari yabyanze ubwo abakuru butasi b'u rwanda na kongo harimo n'intumwa ya ya rwanda bahuraga i rubavu none none icyatebye babyanga cyagiye bagikosoye bemeye kubikora uko aka akantu harimo kukabona cyokora niba byabaye ntarebe ariko ubwo mbwira ngo ubahemereye njyewe nshingira ku cyatumye ubwa mbere bidakorwa ubwa kabiri bidakorwa ukambwira ngo ubwa kane kuri uyu munsi kuri iyi nshuro nyuma yo kuva mu muhariya munguni uza mu bufaransa bakababwira ngo umupira mwongere muwusubize murangura ujye gutarayo penaliti ukambwira ngo ngo nibwo bigiye gukora aka kantu nuko ntarimo kukabona ariko ntacyo kizengereza dore uko ibintu bimeze ni ukuvuga kongo irasabwa kurandura umutwe wa efuperi bikajyana no kuvana ingabo z'u rwanda ku butaka bwa kongo bikajyana no kuba umutwe wa efuperi na wa wa makumyabiri na gatatu nawe ugomba kuvaho kuko kongo iravuga ngo mirongo icyenda ku ijana by'abarwana ni abanyarwanda mubare mu makumyabiri na gatatu hanyuma icumi ku ijana by'abarwana ni abagize m makumyabiri na gatatu nta kibazo bagize gatatu nta kibazo reka nyine nkubaze nyine ndetse nyine nkubaze abongabo bagize icumi ku ijana wenda ni bo m makumyabiri na gatatu ni bo m makumyabiri na gatatu nicy'icyatumye icyatumye abangaba icumi baba bahubaka izindi sapoti zivuye ahandi simbi wabanze ukumva se icyatumye mirongo icyenda yitwa abanyarwanda uri kurwanya gutya ubyikura hose ntabihakana ntawe ibyo wibura ari ukora ariko raporo raporo z'umuryango raporo z'umuryango w'abibumbye raporo z'umuryango w'abibumbye zigaragaza ko u rwanda ruri muri kongo uretse gatoya uretse gatoya uretse gatoya zigaragaza ko u Rwanda ingabo z'u rwanda ziri muri congo uretse gatoya uretse gatoya uretse gatoya ko ejo bundi mbere ya makoro se makoro yavuze ko yaganira perezida kagame isaha n'igice aganira aganira na kisekedi isaha n'igice twatugarure ikiganiro cya makoro ahantu ati ingabo z'u rwanda zirasabwa kuva ku butaka bwa congo ko tutabonye hari u rwanda ruvuga ngo tutari kose ko mukomeza gutwakiriza ko ingabo z'u rwanda ziri muri congo kandi ntazihari warabibonye ariko u rwanda rufite ahantu henshi handitseho bihakana icyaka bira congwit u rwanda nimukureho sisiteme y'ubwirinzi mwashyizeho uretse uretse kandi u rwanda ibyo rwabyemeye u rwanda ibyo rwabyemeye ntabwo rwigeze rubihakana ntabwo rwigeze rubihakana u rwanda ruvuga yuko rwashyizeho ubwo bwirinzi kubera kwanga yuko umutekano muke uri hariya wakototera u rwanda ariko ubu nagiranye no kuba hari umutwe wa efudere ruri hariya yego ubu bwirinzi bujya kandi uko efudere ririho kongo yemeye yuko igomba gusenya umutwe wa fdr hanyuma yamara kubikora u rwanda rugakuraho ubwirinzi kandi rwabyemeye ubwirinzi rukorewe erega mbere ntabwo bwari buriho tubibonye ejo bundi ntabibonanye ni ibintu bya ibintu bya air defense system ntabwo ngiye mbimenya bimera nk'abantu bo mu mahanga iyo ngiyo dufite ibintu bya tecno ibintu bya air defense system ntabwo ngiye mbimenya hanyuma bimera yuko ubwo umutwe wa fdr uzabukuweho ubwo um, bwirinzi u uh rwanda rwashyizeho buzakurwaho kugira ngo kongo na karere bigire iki amahoro n'u rwanda rukomeza rutekane kubera ko abarwanye u uh rwandamve3seibyo byaye mu 23 nta birimo hanoigihe uh hari -huh. n'uko ingabo z'u rwanda ziri ku butaka bwa kongo ngo zigomba kuvayo muri make zicangure na mven3

ntabwo kino uyu mwanzuro ntibushukunda singa aho niba ari ngutu tutari bukunde urafundutse kandi kandi ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga y’ibihugu byombi barabyemeranijwe sinzi impamvu urikumva yuko bidashoboka ba minisitiri aba bateranye i nairobi muri kenya abateranye mu bindi bihugu bitandukanye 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 bibemerana imyanzuro imyanzuro myinshi yari ifite paji zigera muri zirindwi yose uwo nta ntanumwe wigeze ishyirwa mu bikorwa ubundi nayirobe ibiganiro bya nayirobe bitandukanye n'ibiganiro buriya bya rwanda ibikaze ni ibi ibikaze ni ibya nayirobe utegutibikaze ari ibya nayirobe buriya ibiganiro bya nayirobe byo byagaragazaga ikibazo abanyekongo bafitanye n'uburyo cyakemuka ariko uyu munsi u rwanda yabaye umuhuza wo guhuza u rwanda na kongo ntabwo rwanda iri guhuza abanyekongo bo ubwabo irahuza u rwanda na kongo uri kumva kumvamugira na yurope y'ahuzaga abanyekongo ubwabo unabyibuke aba emuventuro bigeze gutumirwa bagahabwa imvitasheni bagiye na yurope ku cyo hariya batabajyanye irwanda ejo bundi biba bivuze ngo bikojejeyo ariko nta muntu waba twigeze tubona ariko nabwo na yurope baragiye bagezeyo bahezwa ku marembo bituma imwemerere kwinjira urabatumyeho ninde ikigega wari umuhuza ari perezida w'igihugu cya kenya ni ni ninde ahari ngo bagume hanze ngo bagume hanze ngo bagume hanze ngo bagume hanze ngo bari babizi kuko batumiwe ku meza matagati kandi bari babizi kandi emuventuro bari barabahaye ibaruwa ibatumira bikarangira bongeye gufata imodoka bakigendera buriho ibiganiro bya Nairobi bitandukanye n'ibiganiro bya rwanda ikibazo rero kiri mu biganiro by'i rwanda cyo gishingira ku kuba konga igomba gusenya imitwe ihungabanya umutekano w'u rwanda ariko ntabwo rwanda irimo kuza yungabanya kongo icyo abantu bacyumv niyo mpamvu ibi biganiro bya rwanda bitagira ireme niyo mpamvu ibi biganiro bya rwanda ejo bundi twumva ngo byakubise igihwereye byakubise igihwere kubera iyo mpamvu uratumira u rwanda na congo base bashyizeho munsi ngo gahunda izatangirira cyangwa babihereze ntaho bashyizeho ntaho bashyizeho bawushyiraho heza uzamuye kwimikorane noneho ingabo z'u rwanda na faridese zakunda kuko bagemeranirijwe rubavu n'ebyo nakubwira ko ntibishoboka habanje ngo abashinzwe ibyo butase barahura bwihishwa tutabizi inkuru tuyikora mu bufaransa tuba turayizanye kuri afurika interigenza hebakorera mu bufarasa burya niwe wakorerega tuba turayizaia usanga koko nibyo ibyavuyemo nk'imyanzuro tana kimwe cyashyizwe mu bikorwa ejo bundiyeyae gahundakouragora buriya byagombaga ja, kuba ku itariki mm. ya cumi na, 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 na kane umiwnanje simbyaniapel yari ndabyibuka na piramid icyo gihe nibwo muri ibyo bigano hagombaga gufatwa itariki iyo operation yo kuranda fdrr izakorerwa terese kayikwaicyo gihe yuko haba ku ruhande rw'u rwanda haba ku ruhande rwa kongo bararukiye bararumira nyuma yaho nibwo twaje kubona amakuru avuga yasohowe na afurika interegensi avuga ngo madame minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa kongo therese kayikamba wegina yavuze ngo u rwanda rusubizamerwe mu isaha ku byo kurandura umutwe wa efuperi nyuma yaho olivier nduhungire he olivier nduhungire ni yaje kuri ekisi anyomoza ibyo afurika interegensi yavuze kandi mu byo yasubije

ntizivuga rumwe ni nayo ngingo inakomeye nayo nk'uko ari ngingo ikomeye ni ibyo bizagenda guteka kongo iravuga iti wowe rwanda ni wowe ubushobozi bwose emu makumyabiri na gatatu kandi ukorana na emu makumyabiri na gatatu u rwanda rutoya nge sinywe na emu makumyabiri na gatatu kuko bariya ni abakongomani ntabwo bavuga ikinyarwanda kongo yemera bamwe nk'abakongomani abandi niba yemera nk'abakongomani akodingi kuri ya mibereho twaze tuvugana na soya inyana n'iyo za raporo zose hanyuma ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga basabye umuhuza gushaka undi munsi bakaganira kuri iyo ngingo impande zombi zitemeranywaho ni nayo muzi w'ikibazo rero cyo mu burezi bwa kongo ubu ngubu ni muzi n'ubundi w'ikibazo byanze bikunze buracyageretse njyewe mbona ibiganiro bya nayirobi byo byari bifite ingufu kurusha ibiganiro by'i rwanda kurusha ibiganiro bya rwanda kuko nta na rimwe kongo izatekana ntibibaho mu gihe umuhuza lorenzo atabasha guhamagariza mpande eshatu ni kongo nu rwanda ni emu makumyabiri na gatatu bande bamubujijeze none se ubwo uwo para akaba yifuza ko icyo kibazo kiza gukemuka kigakemuka se guhe urwanda ruravuga ruti abatumva impamvu e mu makumyabiri na gatatu rwanda nibo kibazo urwanda iyo ruvuze gutyo inyuma abantu duhita dutekereza cyangwa se abandi bahita batekereza yuko u rwanda rwaba runaka igihe mu makumyabiri na gatatu kandi koko kuko nyine rero rusa rutakigikira urabiha akana se ko rutakigikira webihakana ko rutayikigikira niba u rwanda ruvuga ruti umuntu utumva impamvu emuventura irwana afite ikibazo hari ukwiyikigikira birenze ibyo ahaguze umwihariko n'undi wese yabyumvuga hari ukwiyikigikira birenze ibyo kuva cyagiye yajyaho kugeza na nyir'uyu munsi imyaka itatu irashize emu makumyabiri na gatatu yenge ku bara munsi igenda makumyabiri na rimwe si ibyo ni bibiri na makumyabiri na rimwe si ibyo kuva nyir'uyu munsi ntabwo kirakemuka kandi iki kibazo cyose tewe tugeze kuguruka ku matekano y'intambara ya mbere n'iya kabiri uko byagenze uribuka uka james kabo avuga uburyo joseph kabira yabaye iwe hafi umwaka wose joseph kabira uyu wabaye perezida wa kongo kabarebe niba wazanye kabira amugira umusirikare ukomeye sibyo umukiriya cyangwa perezida yewe mugize perezida atabanje kuba umusirikare yabanje kuba umusirikare aba ayo ni amateka ahari kandi ibyo bintu birazwi amushyiraho twagarutse kuri lcd goma mbere kuri kongo de goma uko yabayeho tugaruka kuri cndp uko yabayeho n'ibindi n'ibindi kugera uyu munsi hari umutwe wa m makumyabiri na gatatu batamye icyo kibazo uko kigomba gukemuka impamvu yo mu makumyabiri na gatatu yavutse hari inkambi nyinshi z'abanyeku ayo makumyabiri na gatatu yavutse ite bazanye ngo yavutse kubera icya nyine kubera icyo biturutse kuri bande biturutse he hejuru ikinshi hasa guteza byaturutse kugira ngo babamagane hera kuri herise dego mureke kuki urimo kubyihunza byihunze kubera iki hera kuri herise dego mureke yabayeho kubera u rwanda amateka niko bigaragaza reka niko bivuga haguhereze doguma igizwe n'abanyekongo none ariko ibaho ha uburenganzira bwawe bigizwemo uruhare n'abande w'ibice ku ruhande ni ingabo z'u rwanda zagiye umunambara ya kabiri hariya muri congo ndetse ndetse niza uganda zari zihari n'iza y'u uganda zari zihari nge abantu benshi barabyibuka ariko uyu munsi ariko uyu munsi ukibaza uburyo u rwanda ruza mu kibazo cya congo kuki batazanamo uganda kuki batazanamo uganda uganda kandi nayo ivuga ko ifasha umutwe wa bibiri na gatatu kukitazamo uganda u rwanda akaba ari rwo ruba ikibazo ese uyu munsi u rwanda ruba ikibazo kubera umutwe wa efuperi umuhuza agahamagaza u rwanda na congo hariya nta kucyatatumva yahamagaje museveni cyangwa guhamagaze minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa uganda ariko ubundi ntabwo arabonye yahamagara mbere y'abahuza ku cyo umuhuza adahamagaza minisitiri w'ububanyi n'amahanga w’u Burundi niba ntahari eeeh eeeh none uburundu utekereza yuko budafite akaboko mu mutekano mu cyo ugaragaramo hariya bafite imitwe y'abarundi ikorera mu burasirazuba bwa kongo hariya iri ahari ko rero hariya

batabyembya bemeraga yuko ibyo bisatsi byaraswa ariko bagahindukirana u rwanda ngo u rwanda ngo ni rwo rwabitera nibyo nakubwiraga icyo cyo kutemera yuko iba hariya rero nacyo ni ikindi kibazo iyo mpamvu rero batabahamagara kuko ntabwo uba ngo iba hariya ikindi cya kabiri impamvu nakubwiye ngo kuki uganda we idahamagarwa uyu munsi iyo tujya kure mitwe nka pe gatanu tukareba tukareba nka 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 rns nyamwase ntaheruka ikongu nk'ahariya se afite hehe abaye ntabwo yahunze ahungira muri uganda ntunze kuki uganda idahamagarwa ngo nayo ijye muri ibyo biganiro kandi nayo ishobora kuba kimwe mu bihugu binaturukamo iyo mitwe y'iterabwoba yose itwara gisirikare yikorera muri koma hera kuri adf mu minsi iri ni ntabwo humvise i kigali hano adf ntabwo bari baje kurasa si i bisi i kigali

si muri congo si umutwe w'abagande ni ukuvuga ngo dore ikibazo u rwanda mu karere nicyo gihugu kibaye ko ari ikibazo kuruta ibyo bihugu bindi byose turimo tuvuga binafite iyo mitwe yitwara igisirikare kandi bikomokamo yose ikorera muri congo ntabwo genda byumva uburyo hahamagarwa urabona koko niba ibi ngibi ni byo bino ntihemeye ko bigomba gukorwa by'uko efr iri bwijonjoremo fdrfdr mm. bakayohereza wabo kukira iwabo mm. kukoirahafite nuanyeniba mm. koko so izo ngabo z'urwanda ziri muri kongo n'ubwo okay. bwiri yeah. na president kagame mu byashize aravuze ngo woa uvuga ko ingabo z'u rwanda ziri muri kongo banza ba umenye impamvu urumva ukemura icyo kibazo zi zi gituma zijya zijyazagaruka mm. urabona ikibazo cy'umutekano muke muri congo kizaba kigeze ku iherezo umutekano muke muri congo kizaba kigeze ku iherezo mbese tubyizere ko iyo hejuru urebe ndashakaye ngo cyangwa wabuye ntabwo ari ibintu byinshi oya kubera ko imitwe ni myinshi ubuna iragera muri magana abiri na mirongo itandatu n'ine buriya reka mwereka uziko imitwe magana abiri na mirongo itanu iri ku butaka bwa congo ari imitwe y'inyamahanga y'inyamahanga cumi n'ine gusa niyo y'abanyekongo imitwe itwara gisirikare cumi n'ine gusa niyo y'abanyekongo fatiyo efereni nayo ikorera hariya efereni irimo abarunda irimo n'abanyarwanda rusesabagina ntihabwo ari umunyarwanda ho ya na babandi bapfuye hejuru ubundi bapfuye mu umunyarwanda yaragarutse ariko se bagarutse bigenze bita ntabwo bari bari muri efereni Rudi urunana redi tabara pe gatanu hakaza uyu mutwe wundi ni we rnc hakaza iri hariya uzi imitwe irihariye iyi adefu uzi ko ihabwa ubufasha bukomeye na isilamike siteyiti umutwa wa isilamike sitayiti wukorera hose ni ahantu udakorera ngahe ngo ukoreka dutegereze ibyo gihe bizashyirirwa mu bikorwa nibikunda buri muntu wese icyo yifuza ni uko uburasirazuba bubona umutekano ndetse n'ibihugu biri hafi aho nabyo bikabona umutekano wabyo uba wukoreka dutegereze turebe ariko ubwo ngubwo nyine ntabwo ari ukuba umwemerera gato teworeka ibi bintu tubihange amaso njyewe nshingiye ku masezerano yakozwe bibiri na cumi n'icyenda yo kurandura imitwe itwara igisirikare ku butaka bwa kongo yari mu rwanda uburundi tanzania ndetse na uganda uganda ikaza kwikuramo byose byahise bipfa kandi ntibyana abantu ntabwo byabaye urabona ndi y'imyaka itanu ngo bigiye kurandura ngo noneze noneze rwiga demokarasi ya kongo iremera kwikura amata ku munwa wa mugani w'umunyarwanda iyikuremo fdr dukomeze n'ubundi muri kongo gutya wa mugabo n'ubundi muyobora kiriya gihugu ngo yayanze ku bwende ngo yabyanze ku bwende ntabwo byakunda ntabwo byakunda reka ngwereke igisekirite yavuye yavuye muri nama ya oaf yivumbuye wowe urinde ubundi wo kuza kumubwira ngo ngo tubure ngo tuvugane ngo muraganire ibiki kubera igihe bataganira bariki bataganira abamutera bazi urabona umuyobozi yari aje agafatira uti reba agahabwa misiyo n'isi aje nta butumwa azanye birakuraho komisiyo azayishyurwa ariko ntuzi ubu hariya zase buriya yagezeyo nayo ni amakuru azayabonye ibyo ajyana hakurya iyo baransetsa ngo ngo intumwa ngo za kongo cyangwa ngo hoherejwe ngo intumwa runaka ngo hanyuma ngo abakongomani ngo ngo banga ngo kuganira nazo ese ubundi mpamvuze mwiteze ko kuko ziri bubakundire none se kuki wemera ko bazi ntiwee ko abantu bazi iwawe n'ubakira ujya mbaho ubwire si wowe mvuze ngo nza kugusura ukabwira ngo sinzaze naza naza waze ujya he none se nyine ibyiza ni uko nza nagera ku marembo ukagakungingurira nkasubirayo amara masa ntanakuramukije byaterwa ni mpamvu nshobora ariko nyuma nkavuga ku bundi tunamwemerere ari ngombwa ra byakubye kuba itekereza mbere yuko unyemerera ngo nze unemere ntijyaga mfata agatekekanya wenda ndimo haravaza impfundu iyo ngeze za munyaga nkajya muri gare ndatega moto ureba ukarwara urugendo rwose rwo mu bitare bya rutonde hazamuka ku karuhayi nkaza muri gare nkatega ibisi nkaza wakubye kurutekereza reba zino ntu hazavuye i bwotamasima zikaza ukaza ngo akuzikingurira n'ubundi impamvu iracyari yagende impamvu iracyari yindi uyu munsi mvuze yuko abanyekongo bayobowe n'umuntu bihitiyemo icumi ku ijana sinabambeshye niko ariko nta muntu shyiramo iyo ayidoroge yanjye kubera ko uyu munsi kongo maze kubona neza yuko hari izindi mbaraga ziri hejuru y'ubutegetsi si ibyo nakubwira gase hari izindi mbaraga ziri hejuru ibibazo byose biri muri congo ibibazo biri muri congo byose byakabaye byarakemutse burundu bikavaho urabona igihe bimaze byagombye kuba bimaze kino gihe kingana gutya cyangwa nta abantu bari ahantu runaka babifitemo inyungu badashaka izo nyungu bazibura n'ibintu byo twabirebaho reka twikomereze n'andi makuru ni ubwo nyine ngo ubanze kwakira intumwa za eyo arabwira ati ntago bishoboka